aho uri bubahe umubyeyi ubwire Eminetes ko bavandi bize kubasura nabo amatesi ya yeah, amatesi amatesi we ni hejuru mu bica niyo ucyo gusari hejuru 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 ba ari hejuru gisiga imvangi uwo matesi ikintu namubwira kimwe yego nundi mpora nkimubwira ariko ndamukunda ndagukunda uri hose ongera ngo setu ndagukunda gukunda nubwo ubizi mbisubiye so rero mu byukuri Voice TV show turonge turabakireka turabashimira cyane tubashimiye mu byukuri urukundo mugenda mutwerekana n'umurava mwinshi cyane tubashimira uburyo mutwitaho mudahwema gutwerekana ko mu byukuri turi kumwe namwe subscribe mugakorera comment ndetse bakora na share tubashimiye mu byukuri umutima mwinshi mutugaragaje muri iminsi ishize hari cyangiye kubyo mwadukoreye iyo mvuga kubyo mwadukoreye ni views ndetse na subscribe rero mbona kuri camera Voice TV show twafite umugabo bamwita umugabo kwera ko ndabizi neza yuko yubatse mu buryo mu byukuri ahagaze neza reka tumusaba tangira twibwira watwibwira amazina yawe muvandimwe eh murakoze bira byose abakurikiranye Voice TV show ndabasuhuje yego amazina yange nitwa dushima imana niyo muremye yego ayo ngo na amazina niswe n'ababyeyi gusa ari ku byangombwa nkoresha nitwa niyo rutaboba ene rutaboba iryo ukunda wakwakora kumvarira kunyuze nirihe yose yo bayanya kuye numva nyuswe urakoze ahubwo itandukaniro riri mu bayahamagara aborohera ngo nayahe ariko uyu munagu hamagara yose uraryitaba iryo mpamagara ryose ndaryitaba okay so harabo amwagora cyane cyane abantu batavuga ururimi rwacu oh iyo bagiye guhamagara bakunda niyo niyo ko ni nakaragize gatubese abantu bandi twakuranye rero muri karate nakuriyemo yego bo bazi zina rya dushime eh Hizira niswe nababyeyi. Okay. Abandi twiganye ku ishuri nabo rero bakamenya izina rya rutabo kuko naryo narindifite ku ishuri niryo bazi cyane. Yumvira ko mbese amazina natatu. Amazina natatu kandi yose nayanjye. Ari kubyangombwa yose? Ari kubyangombwa ni niyo rutabo. Mbere ko dukomeza niyo. Ukubaza kino kibazo ukitandu kibazo. Nigeze kubaza umuntu ikibazo maze arasika kandi kiri seriye. Uziko uri umukristo? Wemera Imana. Cyane. Uziko muje mwibitabo byandikwamo abakristo ariko cy'ubugingo icy'urwibutso n'icy'urupfu. Kandi umuntu afite izina yandikwamo yabatijwe. Abantu bagira muri Amerika korera ubwenge bugahindura amazina. Urakeka muje batazaba iryo zina ryawe. Bonge rero. Ye nizera yuko Imana imikorere yabo itari nk'iy'abantu. Hari n'igihe n'izina nyita ritandukanye n'iryo abandi banyise. Kunose uwitwa Gasauri byamugendekeye bite ako yahindura izina bitewe nuko nyiramaze kugira ute naburiye nawe arabatijwe uwo muhindura izina ninde ni Yesu ni Imana n'isi nangi ubwo Imana ifite izina nyitari n'igizana nayo ngayo mbese ubwo rero nawo ntuyemera ubwo ngayo nayo nitwa ku isi n'isi n'ababyeyi byo mwijuru Imana ifite uburyo byandika okay reka dukomeze mu gikuri none yuvuze niyo niyo ni muntu ki Ese yamaze rutubwiye niyo ni muntu kimuzo busanzwe rwangaha kuri muri ise atuye he akora iki bom bese status yawe niyo kuvuga mu buryo wenda bwa bwo kumudecriva byo ntago nabona uburyo mudecriva ntago napfa kubona uburyo mudecriva ariko ubijyanye na niyo wari we aho yavukiye ababyeyi be mbese biography yego nitwa niyo rutabo ababyeyi banje mfite ababyeyi bombi yego mfite mama nkagira na papa na sogokuru umwe ubyaramo ubyara mama yego kuvuga ngo papa wanjye yitwa rutabo andariho nakuye irindi zina wumvishe rya rutabo na niwe riturukaho yego ubu ngubu tuvugana ntuye muri Michigan muri leta zunze ubumwe za Amerika yego mu gace ka Michigan eh ariko ndu munyarwanda avukiye muri Congo uvuka inyarwanda ko aravukiye muri Congo niyo sarubatse cyangwa
arubatse mfite umugore n'abana babiri nabatuye Michigan nabo batuye hano so niyo mbere yuko nimbika neza mu kiganiro cyanjye nawe ikintu kibaza ati nakindi ari abantu badakunda kwitwa amazina babyeyi babo ubyumve neza havuze ko witwa niyo rutaboba sibyo none kucyuyemo gufata izina rya niyo rutaboba hari abatabemera gufata izina rya babyeyi babo ngo ni manini bise bya bindi byose mwumva namwe wumvishije ukiyemo gufata iyo zina impamvu nahisemo gufata izina ryanjye rero oya oya rya papa izina rya papa yego impamvu nahise gufata izina rya papa izina rya papa ndarikunda izina rya papa ndarikunda ikindi kandi nifuje cyane yuko n'abazankomokaho barimenya yego bakamenya n'inkomoko yabo mu yandi magambo nabikoze mu rwego rwo kugira ngo abuzukuru ba rutaboba bazamenye uwariwe yego bamenye naho bakomotse kugira ngo nibanahura n'abana be bazamenye base wabo na banyirasenge okay mbese muri bayirugira ngo umuryango wawe uzamenyekane neza ese abo bana byaba biteye ipfunwe kuvuga amazina yabo sahaja abana banje se eh yo yamfite abana babiri b'abakobwa yego w'imfura yitwa Mutesi Latitia ukurikiye akitwa Emaclitia kunumva nta zina rya sekuru ririmo none izina kandi atubwiye ko bakeneye kugira ngo bazamenyane n'abana bistuvuye nk'abana ba murumuna w'abakuru kunumva nta zina ryawe ririmo cyangwa irya papa wawe kuri kwitarishizemo hari impamvu ntarishizemo yego ako ni bitakugoye rero ntibikugoye niba wumva bikugoye ntugire ikibazo yego ntugire ikibazo yego rwose nukuvuga ngo niryo zina umvishe nongeye kubyangombwa nange naryongeye mu nyuma bavuka rero uwo mwanzuro ntago nari kuri bahereza nange ntararyihereza ubwo rero haracyari andi mahirwe ikindi kandi bahuje miro name mo hagati izina ryanjye ubwo ntabwo harimo ikibazo kinini kuko hari ibyo gukosora ndacyafite amahirwe menshi yo kubikosora ariko nta nubwo ari nangombwa cyane kuko ikingenzi ni ukubigisha amateka okay so reka none umbye kuri twimbike neza mu kiganiro niyo uri kuri kamera atuzaniye iki kuri Voice TV show eh kintu bazaniye nje kubasuhuza nje kudusuhuza nje kubasuhuza ninde muntu ambere ubusuhuze kuri Voice TV show wambere kambanze babwira ikinzanye kintu cy'ambere kinzanye nje kubasuhuza yego cyakabiri nje kubabwira ko mbakunda kandi ko mbakurikirana tubwire nyine umuntu w'ambere usuhuza kuri umuntu w'ambere nsuhuza rero hey. Mama na papa hi hi okay kurikiyeho madamu wanjye sheri wanjye n'abana bose namwe mwese muri kundeba okay so mu byukuri rero uyu niyo mureba kuri kamera Voice TV show nge ndamuzi ntabwo ndi bumuvuge umugabo wese arivuga ariko uko muzi kuri video aririmba muzi kuri televiziyo nkuko nawe muzizi muzireba muri rimba niyo ndakubeshe ntujya nkubona uri imbara kuri televiziyo oya nago mbeshe uri muhanzi se cyangwa uri munze kuba abahanzi mbo ndu muhanzi ndiri umuririmbyi yego ariko ntago mbikora mu buryo bwa business okay ntabwo nabyinjiyemo nk'uri kubikora mu buryo bwa business ariko of course iyo hagize ikintu kinjira ntabwo wacyako ntawo ngijana murindi ariko ntago nabitangiye mfoka sinze kuri business kuko mfite ibindi nkora yego binyiririza amafaranga ahubwo ibintu byo kuririmba nuko ari ibintu byo nkunda yego ibintu byo nkunda kandi burya kuririmba biherekezwa na message yego kandi burya nta muntu wihereza message birumvikana none se ntabwo message wihereza abandi mpamvu yo kuririmba nyamukuru rero yego ya mbere ndabikunda ikindi nkumva ibyo ndirimba nabihereza abandi so numva urabikunda no gutanga message ku bandi sibyo niyo abantu benshi numva ngo babaye bahanze ngo nanyuze ngo ngiye ngo navukanye impano ngo nkiri muto wowe nawe byaraje biza ari impano kiri muto hariko wigeze unyuramo cyangwa byabaye bite byaraje ku nguko cyangwa mbo ubwa mbere njye muri korari icyo nibuka nuko nari muto ya cyane nawe byahereye muri korari rero nawe byahereye muri korari yego naririmbyeho muri korari yego ubu nta korari mbarizwamo ariko mbere nabaye umuririmbyi muri korari okay ikindi kandi na papa wanjye akunda kuririmba yego akunda kuririmba igeze yanambwira yuko nanjye nkiri mutoya nakundaga kuririmba nubwo ntabaga muri korari barabikundaga
urumva nge ntago mbizi ariko ari uburyo uganira n'umubyeyi ajya kubwira ukuntu mu bwana bwawe ibintu byari bimeze utuntu n'utundi twagiye tubaho ko twose mu byajya mbwira nge numva harimo utuntu two kuririmba ariko ibyo nibuka nibuka ndi kujya muri korali yego nkongera nkiyibuka ubu ngubu ndi kuririmba nese ni uririmba indirimbo hari indirimbo zo bita gospel hari indirimbo bita sekira cyangwa se izo guhimbaza imana ndabita kudahimbaza imana ndabita keza ndiza sekira umuziki nyarwanda message ubwo utanga umesaje tari kubutumwa mbese buvuye ku jambo ry'imana byora uwo izuririmba nizihe ku muntu utakuzu utarakubona akariyo niyo kuri voice tv show uramenya arimbizihe bo iziri hanze ziranze zivuga ku butumwa bwiza bisiri zivuga kuri niza gospel muri makeye bivuye kubyerekana n'Imana ariko ibyo ngibyo ntabwo bishimangira yuko ndi limite kubera yuko burya icyambere nuko na message iri bufashe societe kuko uramutse byutse mu gitondo ubwira abantu ngo kwiba ni bibi nubwiyo message ita wenda utayita ngo ni gospel ariko tena kandi iri gutanga message yafasha societe okay ubwo rero ntago nakubwira ngo nzarimba gospel cyane ngo ntawo nakuvuga ngo nzarimba gospel gusa nta bindi bintu nzaririmba yego ahubwo ibintu by'inganzo urabyuka mu gitondo ukumva yuri umuhanzi urabyuka mu gitondo ukumva haje igihangano gihangano ko kinonosora neza wabona nyine kibereye ubutumwa icyambere ugomba gufokasinga ugomba kwirinda igihangano wenda kigusebya yego cyane cyane igihangano gisebya societe yego igihangano gifite ibyo cyangiriza ahubwo igihangano gifite icyo byubaka nicyo kiza kuruta kubirimita ngo uvuge ati iki ngiki ntago mbikora ibi ngibi byo bimeze gute ahubwo ugomba kushingira kubyubaka gusa niyo kwa umuntu yigeze kumbwira ngo ushobora kufite isano na baguhe nibyo bagura muze aya ndimo ndimutayize mu bantu bo tuziranye rwose iryo zina nibwo naryo ntabwo ari izina ndirimba ari byo bitabaguhe bakongereza baguhe sinzi ndakeka ni kuri umuntu ubwo buryo nyine ariko nawe ni hano mushigani bamwita Fari Fari ni mukuru wanje Fari mukuru wawe numva ari impano rimwe mu muryango rero impano mu muryango ibintu byo kurimba turabikunda ariko ndirimba ari byo bita iyo ndirimba niko nyikezema ndirimba wenda nabi ako ndahika ibyo bintu byari birimba ndirimba kandi niyo impamvu bikubajije we arimba sekira kuko aramaze kumbwira ati ngiye ntabwo ndirimite right none uwo muvandimwe wawe hari ndirimba yarutse gusohora ndirimba nakunzwe cyane ege yitwa baguhe bakongere muri ubwo buryo tu none ubu ngubu tuve nkuru gira avuga ati niyo uri umuvandimwe dukora ni indirimbo ya sekira singo kandi urimbiza gospel wakwemera cyangwa ntago wakwemera ariko nshingiye ku byo navuze kare ntago ndirimite nabanza nari iyo message irimo yagiye gutanga iyo tugiye gutanga muri iyo korabo tugiye gukorana iyo message nkareba tese ubwanje hari ikinyangirizaho hari icyo yangiriza ku zina ryanje none se niba nta kifite yangiriza ku zina ryanje hari icyo yangiriza kuri societe igiye kwakirwa ubutumwa ibyo byose mbikuyemo rero yuko hatarimo kwangiza arimo kubaka kwakora okay niyo kuririmba wenyine bitangiye ryari byaje bite kuko urabona kugira ikintu kiza kirimo imbere mu muntu cyo cyaratangiye aho cyatangiriye byatangiye ute kugira ngo ukore indirimbo uyishire hanze bo mu byukuri ukuri kose aho kuri indirimbo ya mbere nashyize hanze nayikoreye muri Afurika ubwo nari nakoze urugendo rwo muri Afurika ariko nayandikiye hano muri Amerika wenda abantu baraza kuyibona hasi ndaza kwagera utuze kuno kuturangira twaza kuyikura iyo ndirimbo yitwa ndi umuhamya hari ubwo nari ndi mu kazi wenda abantu tuziranye baza akazi nkora akazi ko akazi umva niyo akazi kabi ni akazi ko kwica no kwiba akazi ukora niba utari ibanga ko akazi nkora gafitanye isano na transport nkunda gutwara cyane umunsi umwe nari ndi mu muhanda ntwaye mpura n'ikibazo gikomeye yego indirimbo nayikoze hari situation nahuye nayo uyivuyemo iyo situasiyo natwaye imodokari
ngeze ahantu ikinyoni gituruka mu ishyamba no ku kiraro cy'imodokari aho nari nicaye neza ku muntu aho cyufera twarira yego ku ruhande rwanjye hari hari kamyo gikubita imbere yanjye neza ikinyoni kinini nanjye ubwanjye ntubwenge ntwaye imodokari kandi ari muri highway rukuvuga ngo kina fokasinze na fokasinze mu kutazunguza imodoka ngo nyite mu mukingo kuko hari undo runa kwegereye keepinga straight ariko amaso asa nkahumye yego ntabwo nari ndi kureba ko ari ikintu cyagikubisa ukureba imbere yawe ahantu nari ndi nandi muri leta yo ntazi ntabantu tuziranyeyo ikibazo cyarankomereye singiye kukubeshya ni ukuvuga ngo kugira ngo mbone uburyo hajyamo ikindi kirahuri byantwaye amasaha atandatu kwiraba gisimbura icyo ngicyo ukomeza urugendo kandi wibuke nari ndi mu kazi ubwo ntabwo ndi bujye muri detaye buri kamwe no kukandi ukuntu byagenze oya ariko kumwishu umuntu waje kugishyiramo na abantu nasanze batuye mu ishyamba umusaza n'umukecuru nibo bagishyizemo ntabwo wenda detaye byaba ari inkuru ndende yurya nabanje nahamagara amagaraje n'amakampani menshi ngo baze bamfashe ubwo ngabo nabo mbahamagaye barangije kuko nyine ni abantu bakora iyo serivisi ariko bari kuri website mutsanga naho ngaho nabwo kugira amatware ntwara urugendo rw'iminota 20 kugirugira aho ngaho bari ariko nyuma y'icyo kibazo bakimara gushyira mu cyo kiraho ngenda nagiye rwose haje iyo ndirimbo ndayikora ubwo yikora urayandika mitamera nk'umuntu nange ufite ubuhamya kuko bwari umbereye ubuhamya yari baye situation niho nayo mpuye na situation ikomeye imeze nta ubwo noneho mita numva koko nange mbaye umuhamya wo guhamya yuko koko Imana idahemuka kuko kumva ikinyoni gikubise noneho kigakubitiraho wicaye we nari turangiza ikiganiro ndakwereka ifoto abantu benshi harije bajye bagira ngo nu kumaking inkuru yeah I know you know abantu harije bajye bagira ngo nu gukora inkuru bajya nukongera hari inkuru wenda bwa turi amaje kongera inkuru yego abantu benshi harije bajye bagira nukongera inkuru ariko niturangiza ikiganiro ndakwereka ifoto oje ni bitana kugora umugani wawe uyizane burya ikintu nk'iki gikiniyo ngiye ikintu nkunda ubuhamya bw'umuntu ushaka kwigisha undi urabyemera yego rwose nuko se wenda gatunguce mu gifuga niyo ibyibazo bimeze kukubaho uraguguringa biranga ubona uwo mukecuru n'uwo musaza ubahamagaye ati ngwino tubikore n'ubu ifoto yabo ndacyayifite mwari ifoturanyije hamwe narayifashe bari kugishyiraho okay bavuga ati ngwino tubigukorere wagifite icyo gihe bari bagize ikibazo barabuze umuntu mu muryango nabo none nahamagaye abantu bose nabone nabanje nabahamagara mbere banze kunyitaba bageze baranyita batereyo impamvu tutaguhamagaye umunsi ntaho turi mu kazi twabuze umuntu mu muryango none si ikibazo cyanjye ko gikomeye kandi abandi bose ko nababuze yego ntangira ngo gatire ngo banze ugerageze nibyanga wongere uduhamagare mbonye byanze ndohenda bahamagara batereyo nta kibazo twe ntaho twagusanga uri ahabwo dusange twebwe kuri adresse tuguhaye ubwo urafata ugiye cyo kwati ugihe wari watwara imodokari itari ikirahuri ntago byapfa ukuntu ariko wagende kuri moto utambaye kasike yes umuyaga ukuntu wari mwinshi umuyaga urawuzi ndabumva none ureba kugendera mu modokari ikirahuri cyamenetse umuyaga uri kuza mu imbere gutyo none uwo wagenda guhumirije nyine ese yari imodoka ntoya yari imodoka nini imodoka nini zino ndere nini umva niyo reka tureke tusabira kandi bizaba urubamyuka kabiri kuko nge nakubatuma nkubaza ibibazo byinshi kandi umugani ibyo bintu tukagira ubwo rero kagaruka gatoya ubwo rero yagerageje kukagira gatoya iyo mpamvu nase nkarangiza ntabwo niba ukunda gutangira gatoya tuzagaruka tukagira kanini katubwo twe nk'abagarutse gatoya abo nyumva ko uragenda urafite icyizere kuri icyo kirahure gikore mbere kujya kuri abo bantu bo nataye icyizere cya mbere mpamagara ba mbere mbabuze n'aba kabiri n'abandi mpamagaye barambwira ngo ubu ngubu turabukinze kugera mu byumweru bibiri biri imbere kongo byumweru bibiri biri imbere nta wundi muntu bakwakira mbese wicaraho rindi byumweru bibiri zo nokugira bazabone ba nkurekirahuri njya kuri dealership iyo modoka nari mfite yeze barangije barambwiye ati sorry nta wundi muntu turi kwakira ngo dufunguye nka nyuma y'icyumweru ye
ubwo kera tayari aho ngaho nari namaze kuhatera icyizere kubwa mahiri undi rero ibindi yari kumbwira bari kumwe ngo rapfa kurambikaho gusa nari kwemera kugira ngo no kugenda ese ahubwo nuko uragenda abantu bakigukorera ubone imodoka subiye hehe mu muhanda ubwo nibwo hajemo ngo uri umuhamya ubwo nibwo hajemo utuntu two kumva amagambo y'ubuhamya ari kuza bati ndi umuhamya rwose kuko ibyo mbonye hari nk'ubuhamya se niyo kanze netagoye watinda kuri ndima kantu gatoya kugira ngo nituzana kuyibona ako bakumvisha gatoya kwiyondere kuko bifite ubuhamya umugani indirimbo ubundi yari imeze itangira imeze nk'isengesho ariko irimo namagambo nyine banturimbe yose nibura uturimbe gishikimwe na chorus gusa ndaribi cyambere na chorus cyangwa ririmbe cyukunda cyane ukoraga ibice byose n'uzaki mase byo cyabi cyakabiri ukunda cyane cyabi cyagatatu ntacyo bitwaye ufata icyumva rwose cyagukoze ku mutima cyo gihe uiteka mana yacu umuremyi w'isinishuru ubungarutse imbere yawe naje kugushimira kuko wankoreye ibikome uyu munsi mwami ndanyuzwe amashimwe n'icyubahiro bibi byawe teka ryose ndumuhamya wo guhamya yuko imani dahemuka uko yahozeho kera na n'uyu munsi niko ari ijambo yavuze asarisohoza mwizere ntazagutererana hoya hoya amen rwose umva ntago imana aguterana rwose uzi ko uri uyo ndirimbo numvaga ntangiye no kumva utuntu kuko nanjye ntangiye kwifiringa neza kuko byukubiga amagambo wari kuvugamo bigara rwose nibyo watubwiye mbere biramacinze niyo rwose none se niyo ubwo iyo ndirimbo igiye hanze urayikoze wayikoze audio wayikoze n'amashusho ndo kwikorera mu Rwanda right ene ikuze namashusho amashusho wowe ukoriye kwande ni wowe producer ari ukoriye amashusho umu producer wankoriye amashusho ntagara wakoze na audio cyangwa ntagara wakoze na audio ariko ni team barakorana eh nabasuje aho bari kundeba babwire basuze bavuge ne kese babwire amazina producer wankoriye audio yitwa James hamwe nabo bafatanya ariko uwankoreye video yitwa Pascal yitwa Mucyo Pascal ariko bose hari ukuntu wabonye umwe n'undi wamubona ntabwo umwe akora ibyundi n'undi ngo akora ibyundi ariko bari close wabonye umwe n'undi wamubona nokuvuga ngo hari uwaba approachinga barakora mbese mu Rwanda mbese ni byiza akora audio akora n'umukorera video nziza ikindi kandi na bafite na bande baramfashije gucuranga iyo ndirimbo muraza kwibona muri video ifite umuziki ucuranze neza none sabwo niyo iyo ndirimbo abayikeneye bayisanga kuri channel yandi bayisanga kuri channel hari channel yange mfite yitwa Niyoz and it's called Niyoz nyine bi product za Niyo niko kusobanuye okay ubwo uraza kwihereza cameraman araza kwishira kuri link hasi ya Voice TV show urango kanda agirute ahagere reka dukomeze imbere nose wakoze imwe wakoze zirenze imwe mbona nakoze ibyiri icyo gihe wakoze ibyiri icyo gihe urwo rugendo nagize mu Rwanda nari najyanye na madamu yego kuko madamu wanjye n'umuntu nyine supportinga icyo gihe nawe byabaye ngombwa nyine yuko dukorana akaririmbo nako Isura na karirimbo ni ndirimbo. Abarundi ni kirimbo. Abarundi bakita mu rukundo. Abari ndanjwe nibaza abari abonde barundi babyita ngo ni kiririmbo. Ngo na karirimbo, na karirimbo n'urimbo. Mu byo abantu bakundana rero. Bafite utuntu uko bafite utuzina bitana. Ni nako nibindi byose. Bakoranye bafite ukuntu byita. Nta cyaka tukita karimo matesi aka karirimbo kazakunyure. Nese niyo iyo ya kabiri yitwa mukiki. Okay, iya kabiri yitwa mukiki. Iya kabiri. Eh. Eh. Iya kabiri. Ni ndirimbo nayo ntabwo ni ndirimbo
y'icyongereza bo ifuka gukira reka nze nibuke izina oyirebe neza irebe neza telefone yangiri hehe nagereka tuyimurebe reka agire na kuri news riko ambiye kuri ntoza Na you know you are saying I fit oh you twa I rather have Jesus. Bishatse kuvuga iki mu Kinyarwanda? Mu Kinyarwanda biravuze ngo mu biri ku isi byose nahitamo kugira Yesu. Nduko numva sabwo bije kuba nk'ibya mbere. Niya ndi ya mbere kumva bajya guhura amasana ajya kwa mu. Bya bimwe cyo bihe bya amasituasiyo mabi cyangwa. Bya biki muri amasituasiyo mabi cyangwa. Niyo. Bya biki muri amasituasiyo mabi cyangwa bahubwo hari ukuntu wenda bya kuno ndumva bishya kuba nk'ibi ntabwo navuga ngo biratandukanye cyane kuko n'ubundi tsa nkwazikoreye mu bihe bigiye kuba bimwe urumva byose nabikoze nagiye mu Rwanda ariko ntabwo buriya message zazo ari zima kuko mbaye nkuyivuga wenda ukuntu ijya gusobanura iri mu magambo y'icyongereza ariko yose se abe indirimbo yose iri mu cyongereza ariko none amagambo yayo yo mu Kinyarwanda navuga ati nahitamo kugira Yesu aho kugira amazu cyangwa amafaranga nahitamo kugira Yesu kugira za zahabu n'ibindi by'ubutunzi byinshi nahitamo bese bishatse vuga yuko nahitamo kugira Yesu ahandi nari ndi umuhamya ariko ahandi ho noneho nge mfite amahitamo kuko hari abantu benshi ku isi baba barabuze amahitamo indirimbo message yayo yo isa nk'itandukanye hari ukuntu uje ubona abantu ukabona umuntu yarabuze amahitamo kora ntafite ikipe abarizwamo kona ari Yesu nyina sa nkutamwemera neza ariko nta muhakana ukabona niba ari n'iby'isi nabyo nyine nabyo ntabwo birimo neza ariko ngiyewe amahitamo yange narayagaragaje hari umuntu ngeze kumubwira igihano bamuye byo kurya ngo ntago mbirya ko sinapfa mbireba nubwo nawe nta mahitamo ayo mahitamo yamugezeho uwo muntu se niyo gafa uwo muntu kuvuga ngo niba ubuze kwa hisemo Yesu sibyo ugiye kwa pastor urumva umuntu wavuze ngo nibindi ntago yapfa bireba none kandi ngo hise iki kibazo uwo muntu yari afite nuko ngo ibindi yarakibifitemo yarakibishaka urukumva no ntago abishaka Gaho kana bishaka ko niyapfa. Oya, impamvu yabonye nubwo ari kumva atabishaka abonye bimufitiye akamaro. Ariko ntabwo burabishaka. Urabona reka nze se nkubisobanura neza. Reka tuvuge wenda hano imbere dufite apple juice. Tukajya n'indi juice ya grapes. Yego. Sibyo? Barakubaje tese siriya apple. Urahitamiye. Arakubwiye ati nge nkunda apple. Ako niya grapes iri inyuma. Ntago napfa nyireba bira bintu ikintu bisobanuye biravuze ngo bese igihe iriya apo idahari iriya yindi ntabwo arindira ngo pe iriya kiri kuyireba ibintu by'Imana rero ibintu by'Imana n'ibindi by'isi ntago bihura ubundi uramutse ubuze Imana wababuze ubuzima oya byivuga ibindi nta yandi mahitamo yandi ntakundi kubigenekereza ngo noneho ngo mvuge ngo ngo nahitamo Imana ngo ariko ngo na Satani ngo ntago napfa nyirebyo urumva bya byumvikana okay nese niyo tugeranyije izo video zombi za gutwika amafaranga aya izo video tugeranyije ntuyavuge ugeranya hagati kuko hari umuntu ushobora kudukurikirana ukora gospel akifuza no kugira ngo nawe wenda ukontakte umuhuze n'uwo muntu sibyo ra umurange n'ikiraka nese bya byageze hagati amafaranga angahe mbo buriya rero video ziyazihenda bitewe na nyiri video yahisemo gukora yariyo ndi kuyango wenda se nkubisobanura neza kuko wambwiye kutavuga amafaranga nayikoze oya nabari byiza ariko wenda ku bantu bazi by'imiziki barestima bagereranye kuko wenda ni muri yo mu ndirimbo muzabona nk'abantu bari gucuranga mubone hari umukameramani wa shootings yego mubone hari ahantu yakorewe hari nundi ushobora kubona ukabona n'umuntu uri wenyine uri gukora indirimbo ari wenyine cyangwa se ari kwikorana n'abantu b'inshuti ze bari kugenda kuko ngo uri ufata abacuranzi abari bubishyure ariko kubw'inshuti zanjye ngo tugende turirimbe
ntago banyishuze uzuru kwishyuze urumva ugiye kubigereranya ibyo byose wa mucuranzu ukamwishyura wa mukameramanu ukamwishyura hahanduka hishyura na decoration ayo kwayishyura nuko ngo bishobora gutandukana bijyanye n'umuteguro wa nyiri ndirimbo ngendagira gahubwo ngo nk'umuntu ukora video ni wewe arabitegura byose ukamwishurira hamwe ategura ashingiye ku bushobozi bwawe nawe ufite wa muhaye ntabwo nese urumva yategura wagenda umwereka kufite ibihumbi ijana akaguteguririza bya miliyoni 3 none urabona bihagaze nk'angahe uragenya nk'angahe bo ku muntu ushaka video nziza yego ahubwo umbwire wenda ku muntu ushaka video nziza nyine kandi uri kwivuga nyine uko warabyerekeje sindazikora dugira ngo mfashe wo turi kuri kamera hageze n'undi uza kugati kuri Voice TV show nawe umuntu ukora ikiganiro none ese ntago yagiye atubwiye ibyo bihagaze unangahe nkawe rero wabikoze rero kamera I mean video bone yabiri ku rwego nkurwi yawe iriho abagaza ngahe cyangwa irenze ni yawe reka mfige mu kugura ntago ndi buvuga iyanjye ahubwo video nziza nziza pe igo ugomba kugutwara tubaze mu manyarwanda ugomba kugutwara amafaranga ari hejuru ya miliyoni urumva video nziza urumva ari hejuru ya miliyoni ni 10 zageramo yego nebyiri kuko byose bizaterwa n'umuteguro wawe urumva ni ibintu biri muri script okay biterwe tena nibikoresho mu cameraman afite kuko ashobora kuguhenda bitewe nibikoresho aziya gusa niyo kubera cyo yisimo gukora video muri Afrika mbo ubundi kandi abantu n'abanyafrika bifuza gukora video muri Amerika n'ikora muri Afrika muri Afrika nkuko nabikubwiye ntabwo yari business nari ndi gukora habwo nge nakoze urugendo bisanzwe nkuko nsanzwe ngenda oh sanzwe njya muri Afrika nkuko nsanzwe njya muri Afrika n'ahandi natekereza gutemberera ngezeyo rero ntabwo hari kera cyane nyuma yuko iyo ndirimbo yari njemo ndavuga ati okay none kuva ndi hano kuko umuntu ari muri Afrika bafite umwanya uhagije bafite umwanya uhagije wo kubyuka adafite ikibazo cyo gukererwa ku kazi ikibazo cyiki afite umwanya wose ndavuga ati rero uko ngize amahirwe reka ibintu byose bihuze ahasigaye aya mahirwe nyabyaza umusaruro so mbese byaje waragiye muri urwo ruzinduko rwawe ntabwo ibyo ntabwo bisobanuye yuko hano muri Amerika ntakorera indirimbo ariko tugarutse te no mu buzima busanzwe yego undi umuntu ajya kurikira icyo adafite umuntu uri muri Afrika azakina gukorera video hano nuri hano nizatwika uri hano nawe ntayikora ari hano bazavuga ati nubundi nani hatuye ako nayikora ari mu Rwanda bazaha agaciro cyane kuko bazaha n'agaciro urugendo yafashe agiye kuyifata kuko impamvu nabikubaje numvishe ko na Michigan ari umuntu ufata video neza cyane bita inose ahubwo naho ari rwose turamushukije kuko umuntu bambwiye ko azi gufata video ntago ndamusura nubwo ndaganira nawe ko nshaka kuzagira umusura rero ko ibyo akora ari ukuri kugira ngo nundi wenda wari mu Michigan hano udafite yumvaga afite amatsiko kugira ngo mu byukuri akore video nzamurangire byukuri impamvu rero ariko kuki wasize hano mu Michigan ugakora mu Rwanda urambwiye ati nuko nagiye muri urwo rugendo bigezeyo biraza urayikora none mu byukuri niyo wenda nk'akantu gato bundi njya nk'urwanda ngiye kwinjira gato mu buzima bwawe se nk'uwihanga numva bitakugoye ubimbwire numva bikugoye ubireke sanzure nta ngo ukingirana so none niyo ahubwo ngo ukingirana yes nk'ubu ngo hagize umuntu akaza bati niyo iriya video wakoze wagize guturugendo rwawe ujya muri Afrika ugira gukora video nk'iriya iriya video ndayigaye niyo wabyakirute kambwira ngo arayigaye ibyo byo umushuko navuze warahagurutse ujya muri Afrika urategura urakora amafaranga ashoyemo umuntu akaza akubwira ati niyo iravyo rwose n'urugendo wakoze iravyo ndayigaye wabyakirute niyo ari jambo namusubiza gitubwire nabwiye ati iryo jambo risubirane ntabwo ndyakiriye irihe ryambwiye byo irihe nyine byo mbwiye ngo arayigaye nabwiye ati iryo jambo risubirane mbese niyigaye niyigaye gutike yigaye kugitike ukara ugasoza ntugira ikindi kigasoza suko amushubije niyo eh aramutse afite ubwenge yabyigiramo byinshi afite iki aramutse afite ubwenge none aratabunabugira aratabwe ubwenge ushobora guhura n'umuntu ugasanga wenda ntako nta rugero rw'umuntu kanaka wenda ngo ndamututse mwa bantu oya ntamuna ariko twavuze n'izina y'umuntu ariko erega mujye mumenya yuko hari nabantu eh
nta muntu utagira ubwenge wenda ubaho ufite zero nta niko nteke niba none nkoshye ariko harufi haba abagira bukeya afite ni ngumije afite ngo nirobo eh harabagira bukeya none n'abafite bwinshi bakabukoresha nabi rumushaka gusanga umuntu afite ubwenge bwinshi rwose ariko ibintu ari gukora bwa bwenge nta bukoresha ubwo wahita umusubiza ku ngoko ati eh none ho musubije gutyo we muri waramutse afite ubwenge yakuramo message ifatika aramutse nta bwenge afite ubunyine bwa bwenge buke bwe bwakomeza bukamuyobora ku bundi bwenge buke bugenzi bwako mbese bwajya aho bwabure iyo uratenye kuri izindi video cyangwa izindi audio mbo tubitege ryari ndabiteganya ryari vuba cyane ryari agomba kubwira umunsi cyane cyane yuko atari ko kazi kanje ka buri munsi yuko nabitubwiye mbere yuko bikora bitarikunda hari igihe nzabyuka rwose mpite mbitunganya niyo hagize nk'umuntu wone igiganiro cyacu kuri Voice TV show batinjye uri umuntu yanyespe mbese ibyo yavuze byanyuze nkire kumusaba igitekerezo w'umuntu wamwakira nta muntu subiza inyuma n'agahinja kaje nakakira buri nta muntu nasubiza inyuma uko yaba ameze kose ko dufite abanyarwanda dukurikirana na sevenshi niyo kuri Voice TV show hagize umuntu ati uwo muntu burya ni umunyamerika kanyu kuri video wangana none musabye ko dukora n'indirimbo akabitubwa bitunyuzaho mwabyakira niyo mbo nabyakira gusa ariko burya imikoranire iyo ariyo yose bifite inzira icamo yego ubwo twari mu nzira dushaka kubicishamo niba zishoboka ubusagize umuntu gusaba kumukora indirimbo bamwishyuza amafaranga oya tarumisha amafaranga amafaranga namwishyuza kuko utabikoze business kuko atari business ariko buriya hano haba arimo akantu ko kwitonderwa niyo kukanzwe kugonga ngo ariko kamukameze kumwira ngo ntabyo wakora oya umuntu abagomba gusobanura igitekerezo neza okay kugira ngo abantu bacyumve neza utuvugana kuri iba ntawo mbikora nka business yego naniyo mpamvu umuntu aje nta mafaranga namuca ariko burya ejo nimbyuka nkaza nkabatangarira ati bya bintu noneho nabihinduye business ya birumvikana bwo urumva icyo gihe iki kibazo tuzahindura igisubizo cyacyo ibyo byo nokuri rwose cyo byo nanjye nabyumva rwose ariko tuvugana rwose ntago ari business wari wese nta kibazo niyo turugiye gushira ku musozo umuntu akubajije ahantu watatu heza mu Rwanda wasohokera mubira hene ahantu heza asohokera gasohokera ku Gisenyi asohokera ku Kibuye asohokera kuri Muhazi arantu henshi muri aho hose ni he wakunze aho nakunze cyane ni ku Gisenyi wamaze igihe kingana gite ntago namaze igihe kirekire ubwo nagiye inshuro nyinshi wagiye ujyayo ntuwatinde ubaho mbese uri Gisenyi ntabwo nahatuye byo kuhatura ahubwo narahatembereye inshuro zirenze imwe okay so niyo rero turi kwegera ku musozo reka mbaze gushimira byo kuri kumwanya duhaye ikiganiro cyiza tugiranye kandi gushimira byo kuri umurimo ntabwo umurimo nkura woroshe kuririmba kandi ari wo rugutanga amafaranga yawe kandi ngombye ko ufite n'umuryango kandi ngombye ko bikoze amafaranga menshi none niki wabwira abakunzi ba gospel abakunzi b'indirimbo zawe ko nabo nyararebwe cyane se bonke nko basi ka 3-5k hari niho onyarukira muri gatatu kane kurebwa barayirebye ikintu nabwira abantu bakurikiye rero TV show Voice TV show kwanza ni mubanze mukore subscribe ako kantu rwose bora nkabwira abantu maze nyibivuga muhite mukanda kantu k'umutuku ka subscribe yego rwose nyuma yaho hita ukora kuri like nyuma yaho usharinge nyuma yaho kore no kunzogera ibindi bizakurikira ujye ubireba asigaye noneho ikindi rero yego rwose no kubankunda ku giti cyanjye mu byandika muri commentaire mbimenye yego rwose aho kantu none ntacyo nongera mu manuke te na hepfo mukande kuri yo link turi bushireho eh none mukande no kuri yo link igiye kujyayo ndiribo muyirebe yego rwose sisimbone mwayirebye muri abantu 5000 ariko subscribers ari ijana ukabyo babyongere niyo sibyo naho mukandeho ntagara amafaranga oya niyo ari umuntu wambwiye
hari umuntu wabwiye umubyeyi ngo atinya gukora subscribe kuko ngo azamo virus naye nawo numvise ngo bakando kabirareka kandi baya kanzo ko ragize ute bakoze ni subscribe oh akora mu gigane bintu agiye kwiye kwigwa niyo ariko abantu babyeyi bo ntagwa barenganya cyane ntabwo abo turenganya naba bikora nkana yes abikora nkana ni bo bafite ikibazo kuko rebye neza wasanga bafite ikibazo kuko hari nk'umuntu ureba ikintu akavuga ati akabazi uko nyina gomba gukora subscribe yarangiza ati se muhe subscribe toka na agenda nta mpamvu ibintu yabikunze izo mind ntabwo ari nziza iyo mind rero rwose ntabwo ari nziza so ni mubikunde mukore subscribe munasharinga murakoze niyo nukuri reka nanjye ngushimire cyane bakunze ba Voice TV show nanjye mbashimire ku mwanya mu gyukuri mwafashe reka mbabwire iyo muri byiganiro cyacu mumpa amahirwe menshi cyane akomeye cyane iyo muri byindirimbo ya niyo mumpa amahirwe menshi cyane so rero mu gyukuri kugira ngo ngere hafi ku musoje ashe w'umutemere niyo ndagusaba ngo usuhuze abantu batatu bari hari hose ushaka aho ari hose ushaka nanjye ningaruka muri ushaka kunsuza ntacyo bitwaye ariko ngo aya batatu nurangiza rero kubira ku musozo ugiye kintu ubwira amatesi kimwe tugeranyisha mu mutemero urakoze cyane okay mhm be nsuhuje umuryango wanjye buzo umuryango wanjye bwose bose mbabumbiyemo barimo rwose ko nubabireba barabirebera rimwe yes baba baraturenda bizi batubwira bakabiri nsuhuje inshuti zanjye umuntu wari we wese uri ahantu akabazi yuko ari inshuti yanjye ndamusuhuje wa gatatu suhuje timu yose yamfashije gukora iriya ndirimbo na ziriya zose kwa rebyiri nashyizeho murakoze oye aha akantu kamwirwa ijambo rimubwira mu matesi ngiye sigaye reba kamera hano niyo itonde neza rwose ndabimo matesa dukurikirana ndabiri aho uri wubahe umubyeyi ubwire eminetes ko vandi buze kubasura nabo amatesi amatesi we ni hejuru mu bicu niyo icyo gusa ari hejuru hejuru ba ari hejuru nk'igisiga imvangira ubu mateso ikintu namubwira kimwe yego n'undi mpora nkimubwira ariko ndamukunda ndagukunda aho uri hose ongera rwose tu ndagukunda nubwo ubizi mbisubiyemo so rero mu byukuri mwakoze cyane niyo kangushimira mu byukuri umwanya mwiza wampaye ku mwanya mwiza wa Voice TV show kugira mu byukuri ugaragaze ibisonga biri mu mubiri wawe ugaragaze ubutumwa bwo kuri Voice TV show kandi ugaragaze n'ubutumwa bw'umundirimbo kandi mu byukuri niyo ngwe urugendo ukomeje tukuri inyuma kuri nyuma y'ukuri indirimbo yutubwira kuri Voice TV show tuyibwira abakunzi bacu bakore subscribe tuyisharinge dushaka comment niba nta kindi gisigaye ku mutima wawe uraza kunkundira oya nta kindi rwose gisigaye murakoze murakaramba yo nawe wakoze cyane imana igumugisha dusurize mama zero mande amatesi ko nabivuze mbisubire amatesi ubwire rwose bakomere cyane Voice TV show kandi turashuje bakunza Voice TV show rero mu byukuri turabashimiye umwanya muduhaye namugira ngo mudukurikirane nakagenda yagaruka imana ibumugisha thank you so much